Mu ntangiriro Imana yaremye ijuru n'isi n'ibiyirimo byose, kandi buri kintu cyose Imana yaremye cyari gitunganye kandi ari cyiza. Kora subscribe kuri YouTube channel yawe ya Enda Damas TV Show, ujye ubona byinshi utamenye nk'ibi ngibi. Kurikirana nawe wirebere. Dutangiriye muri Edeni, ihera amaso nawe urebe uko byagenze, urebe umugambi w'Imana. Irangije ifata ubutaka, ibyondo, irema umuntu mu rukundo rwinshi. Aha ntago byari kwemera ari ubushake bw'umwana w'umuntu. Irangije irema Adamu na Eva mu butaka. Yewe, kurikira nawe wirebere. Reba urukundo Imana yadukunze mu ishusho yayo, ikoresheje ibiganza byayo kugira ngo umuntu abeho. Adamu na Eva bo basogokuru na basogokuruza bacu, byarakunze biremera, kubera yuko Imana nyine ni Imana, nta wundi muntu wabibasha. Irangije ibahumekeramo umwuka w'ubugingo maze babaho, nanjye nawe tubaho. Yo, ububasha n'ubushobozi tuba turabuhawe kuko byari byakunze, byabaye itegeko ry'Imana. Maze Adamu na Eva nk'uko nabikubwiye bo basogokuru na basogokuruza bacu, uwo mwanya ubuzima buba buratangiye. Imana ni nziza, nta kundi byari kugenda, yahise ibohereza mu busitani bwa Edeni ngo babeyo. Kandi irababwira ngo buri giti cyose cyo muri Edeni mugomba kukiryaho, ariko hari igiti cy'ubwenge cyangwa icyo ntago mugomba kukiryaho, kimenyesha icyiza n'ikibi. Kuko umunsi wose mwakiriyeho, yo, no gupfa muzapfa. Iryo ni itegeko Imana yari ibahaye Adamu na Eva. Ariko ikibi nticyabikunze. Yo, Adamu na Eva uku nuko bari babayeho muri Edeni. Mu itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 16 kugeza ku wa 17, aha ni inkuru yose wayisanga. Maze ibyabujijwe nabo, ndavuga Adamu na Eva, kurya kuri cya giti kimenyesha icyiza n'ikibi. Adamu yaje gushukwa n'umugore we, umugore we nawe ashutswe n'inzoka, maze cya giti bakiryaho bakwirwa imishwaro. Itegeko ry'Imana ribasohoraho, bambara amakoma, bambara ubusa, bambara isoni. Isoni zirabafata kuko Adamu na Eva bari basuzuguye Imana. Yo,